Ati Burusiya bwahoze kandi buzakomeza gushyigikira kubashyigikira kubera ko iteka turi tuzahora ku ruhande rwanyu. Ati nkuko mubizi ati ibyo nabwiye nyakubahwa cyangwa ego nyakubahwa no guverineri wa gisirikare mu kiganiro twagiranye nuko twiteguye gufatanya na guverinoma ya Congo. Aravuga ati bitandukanye n'ibikomeje gukwirakwizwa kuri murandasi ARC/M23 na ngabo z'amahanga cyangwa abacanshuro iri kwifashisha. Yakomeje rero avuga ko ibyo kuvuga ko M23 yiyambaje abacanshuro ari amakabyankuru yavuzwe na leta ya Congo mu rwego rwo guhuza abantu no guhisha intege ndetse n'ubushobozi buke bwayo busanzwe buzwi na buri wese. Aho se wa mugana ahantu tuhibaze ahubwo M23 abo bacanshuro ikoresha ikaba ikanabakubita kuki bo leta ya Congo kuki itajya gushaka abacanshuro b'inararibonye nk'abo ngabo. Iyo yaba ari inkuru nshya byibura umusonga wo kuvuga ko ari urwanda ukabugabanutse nibahugire ku bacanshuro nubwo wenda M23 nta nabi ifite. Namibia yatangaje yuko yo itakije. Yego. Narabyumvise ndavuga ntawe ntimanizo. Kuko Namibia burya ni kimwe mu bihugu birwana cyane. Kandi ubundi nari navuze ko ati mu gihe kubonana kwabo kwari guteganyijwe ko kutarenza igice cy'isaha ati ibiganiro byabo byaragiye bimara amasaha abiri. Yes, reka tubahe ikaze kandi tubashimire bakunzi ba Bwiza TV mudahwema kutwereka ko muri kumwe natwe mu biganiro bitandukanye tubagezaho aho twibanda ku nkuru za politiki, umutekano, diplomasi, ubukungu, tukibanda mu gihugu no hanze yacyo cyane cyane mu karere mu biyaga bigari, ariko byanaba ngombwa tukarenza amaso hakurya y'amazi magari tukareba uko byifashe. Muri iki gihe rero dukomeje kugaruka cyane mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Congo, akomeje kuvugwa ikibazo cy'intambara hagati y'umutwe w'M23 ndetse n'igisirikare cya FRDC. Tukagaruka kandi ku matora cyangwa se ku myiteguro y'amatora ateganyijwe ku itariki 20 muri uku kwezi kwa 12. Amatora abantu benshi bahanze amaso, aho bamwe bibaza nimba koko amatora azaba cyangwa atazaba ndetse n'ibizakurikira nyuma yayo mu gihe yaba yabaye cyangwa se mu gihe yaba yasubitswe. Mu kiganiro cy'uyu munsi rero muri kumwe na Denise Ngiyumva ndetse na mugenzi wanjye Rutagengwa Viateur. Ikaze mu ruvugiro Viateur. Urakoze cyane, reka nanjye ndamutse bagenzi bacu badukurikira mbabwira yuko kuba babasha kureba Bwiza TV ni ibintu by'agaciro. Yego. Kandi ni na byiza bajye banadutera inkunga nk'uko tuba twabibasabye. Ibyishimo birahenda kandi noneho akeza karigura. Niba umuryango icya mbere ni amakuru. Yego. Mu gihe duhura mumbwira ngo mukunda ibiganiro bya Bwiza TV n'uburyo tubisimburanya, nabo bajye bagira uruhare mu bikorerwa hano kugira ngo bikomeze bigende neza. Kimwe rero mu ruhare twishimira hano kuri Bwiza TV, usibye inkunga y'amafaranga ushobora kunyuza kuri telefone zigaragara ku biganiro bitandukanye dutanga, burya niyo ukoze subscribe ubwo ndabwira abatarayikora ukongera umubare w'abadukurikira, burya nayo iba ari inkunga ikomeye kandi dushima. Nk'ubu ngubu tumaze kugera ku basubscribers basaga 100,000, turifuza ko bakomeza kwiyongera. Twifuzaga ko ukwezi kwa gatatu umwaka utaha tuzaba turi mu ry'itanu kandi birashoboka nk'uko mwabitugaragarije ubwo twasabaga ko 100,000 bigera. Ubwo rero mukomeze mukoreshe ku biganiro dutambutsa mu bihe abandi ndetse mubibutse gukora subscribe ku batarabikora. Na ababikoze kugira ngo n'abandi babimenye, kora share, mwoherereze byibura video imwe noneho naifungura azumvira ijwi ryacu cyane. Uko tumusaba gukora subscribe
nawe azahita yikora kandi bizaba ari byiza cyane. Iyo ni inkunga ikomeye. Ya reka rero tubonereho gusuhuza abantu nkabangahe bakunda Bwiza TV. Mere kuri Terence Kwizera uri Bujumbura, Innocent Kumana twagusuhuje, Emabre ndahiriwe yuza ngo ni Valence aba Newcastle ni mu Bwongereza, ati Bwiza turi tu muri abagabo cyane. Wa Mauro Spirie wenda nawe tugusuhuza, ariko nongere nsubira inyuma kuri yuza witwa Rutayisire uri mu Bufaransa, nawe twagusuhuje. Dusuze uwise Dukuze TV, Ates Arine, Suzanne Generation, Chris Jen, Karangwaire Epiphany, Eraste Mupenzi, ndetse dusuze Chuma, Christophe, Shadad, Gaspar Ndame, nsuze kandi Michombero Telesfor, Habyarimana François, uri Rubavu, nsuze abantu nka Marigoretti uri mu Faransa, Moses na Mandela bari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Eric uri Denmark twagusuhuje cyane, Eugene Nzabonima nawe tugusuhuze, Umuhire Jonathan, Elijah, Eugene Nzabonima nari muvuze, Emmanuel Kirenga, Jay Bale twagusuhuje nawe, Rukoranya Ngabo twagusuhuje. Suze kandi abagabo nka BNDM ndetse na Rabin bakunze kudufasha mu kiganiro Ruvugiro. Sinakwibagirwa Celestin Nduwayo, Egide Rutabingwa, Ndekezi Claude, Gakwisi Gerard. Ya, reka mbendekiye aho ngaho ubwo n'abandi bose navuze mu mazina, nabasuhuje mwese abazi ko bakoze subscribe kuri Bwiza TV aho muri hose, haba mu gihugu, mu mujyi wa Kigali, mu ntara enye zigize igihugu, ndetse no hanze yacyo muri diaspora, cyangwa se mu bakoresha ikinyarwanda aho bari hanze, haba abanyarwanda b'umwimerere cyangwa se abafite inkomoko mu Rwanda bafite ubwenegihugu bwa hano. Nibyo abo bose turabaramukije. Reka nanjye rero ndamutse abo njya mpura nabo, hariho n'igihe tuba twakoze ikiganiro mukagishyiraho mu gitondo, nahura n'umuntu akambwira tubaka kanyuvuyeyo. Reka ndamutse Serije, ni umukozi w'ikigo nderabuzima cya Kayanga. Uwo nguwo mu gitondo agomba kujya ku kazi ashoje ibiganiro byose byo kuri Bwiza TV. Hari Kwizera nawe ni umukozi w'umurenge wa Rutunga. Uwo nawe ibiganiro bya Bwiza TV arabikurikirana cyane. Mbahaye yambu rero, buryo iyo mumbwiye yuko mubikurikirana nanjye bimpa imbaraga zo kuza ku kazi, nzi neza yuko ibyo nkora cyangwa se ibyo mvuga byibura hari aho bigera. N'abandi tuziranye ariko mutabasha guhura nanjye ngo mubimbwire, ariko nzi neza yuko bose baba badukurikiye. Nuko bimeze. Ikiganiro rero ni Uruvugiro. Uyu munsi turibanda turebe ubujye muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, turebe ibiri kuvugwa mu bijyanye no imyiteguro y'amatora akomeje, ese ku rugamba byifashe bite, turebe icyo ambasaderi w'u Burusiya yasezeranyije guverineri w'intara ya Kivu y'Amajyaruguru, General Nshirimwami, turebe ku bivugwa muri sondaje zikomeje kujya ahagaragara hagati y'abakandida ku mwanya wa perezida, ese n'indi uri imbere, ese kuba sondaje igushyira ku mwanya uri imbere bisobanuye ko ari wowe uzatsinda amatora, byose turi burebe kandi ikiganiro cyangwa se ubutembere butavugwaho rumwe bwateje urunturuntu bwa ambasaderi w'igihugu cy'Ububiligi kwa Joseph Kabila. Ngo nibwo bwa mbere yari asohotse i Kinshasa atembera, ariko feri ya mbere yarukiye mu ifamu ya Kabila. Bati se ambasaderi ugiye kwa Kabila gukora iki? Cyane cyane noneho muri kino gihe. Ya turi burebe kandi no ku yandi makuru avugwa, turareba ikibazo cy'inkongi y'umuriro yibasiye ububiko bwa Komisiyo y'Igihugu y'Amatora, aho bivugwa ko hangiritse ibikoresho byinshi. Hanyuma nitubona n'izindi nkuru ziri gucicikana, turi burebe nk'icyo M23 yavuze ku gushinjwa gukoresha abacanshuro b'uruhu rwera,
byose turi bubicemo ni izo ngingo z'ingenzi turi bwibandeho muri aya makuru. Nibyo. Izo ngingo ndumva zinumvikana. Ngira ngo rero twahera ku bijyanye no kwiyamamaza kw'abakandida. Ubu bihagaze bite? Ya abakandida nyine bakomeje kugenda bazenguruka hirya no hino n'uyu munsi wo bita Martin Fayulu arabari Goma. Igoma aherutse Moise Katumbi Tshisekedi utarahagera. Abandi nabo bari hirya no hino mu gihugu. Katumbi yemerutse kubona rwose ahantu yagiye barangije bamwaki bamuhimano y'imbunda za mbunda bakoresha mu guhiga zo mu bwoko bwa rubaho. Yayihawe na bande? Yayihawe n'umwe mu bayobozi bo muri iyo ntara yari yasuye. Ntabwo ndi kuyibuka neza ariko ku kantu narakabonye aho umuyobozi we yanavugaga ati umuntu utezemera gutora Moise Katumbi ntabwo ashaka amahoro muri Congo kandi ubona nubwo akwiye kumbera mu ntara. Aho ngaho aramushuka. Aramushuka ntiyizere yuko iyo mvugo y'uwo muyobozi w'intara hari icyo yahindura ku mitekerereze y'abaturage. Burya wa mugani w'umunyapolitiki wo mu Rwanda gutora ni ibanga. Kandi ikiri ku mitima y'abaturage ntabwo akizi. Ibyo rero kuvuga ngo utazatora Katumbi ntazambere mu ntara nategereza azajya kubona abone ahubwo habonetse andi majwi habonetse amajwi yahawe undi atari yizeye kandi bakomeze bahabe kandi anabayobore cyane. Ubwo ku rundi ruhande Jean Pierre Bemba we yabajijwe impamvu atatanze kandidatire aravuga ati nararebye nsanga kino atari cyo gihe cyo kuba najya guhatanira umwanya w'igihugu mu gihe igihugu cyacu cyatewe n'u Rwanda. Izo mpuku. Ati u Rwanda rufite gahunda yo kutwigarukira igihugu cyacu ngo bakagicamo ibice. Ati rero naribwiye ni iki ntabwo ari cyo gihe cyo gutandukanya imbaraga zacu. Aravuga ati reka njye inyuma ya Tshisekedi. Aho birumvikana ni munywanyi we. Naho ibyo kuvuga ngo impamvu atiyamamaje ni uko u Rwanda rwateye Congo aho naho rwose kwaro kugira ngo abone impamvu atanga. Naho ubundi buriya we na perezida babiziranyeho bashatse kugumisha imbaraga hamwe. Ubwo rero ni ku rundi ruhande aho bita muri Mayindombe ngo ububiko bwa komisiyo y'amatora bwibasiwe n'inkongi y'umuriro hari ku wa gatatu ku itariki ya 29 ahagana saa 2:15 z'ijoro. Inkongi y'umuriro yibasiye ububiko bw'ishami rya komisiyo igenga ishinzwe amatora ahitwa Bolobo ni mu ntara ya Mayindombe. Iyi nkongi rero ngo yangije burundu inyubako y'ububiko bitera igihombo kinini cy'ibikoresho kuri Sene aho bivugwa ko bimwe mu bikoresho byangiritse harimo imashini za elegitoronike z'itora zigera mu 163 zahiye zirakongoka. Hanyuma ubwihuniko ubwihugiko bugera mu 136 nabwo burashya burakongoka ndetse harimo na za mudasobwa zigera kuri 7 za HP n'ibindi bikoresho. Seni rero ikaba yasabye abayobozi babishinzwe gutangiza iperereza ryimbitse rigamije kumenya neza aho iyo nkongi yakomotse ndetse isaba ko hafatwa ingamba zo kumenya no guhana hakurikijwe amategeko abateje iyi nkongi. Byumvikana ko Seni irakeka ko hari umuntu wafashe buno bubiko agatwika. Ikibazo wakwibaza why kuki umuntu yafata ibikoresho byakabaye bikoreshwa mu matora akabitwika mu gihe binavugwa ko nibihari bishobora kuba bidahagije. Ariko buriya komisiyo z'amatora igihe cyose zihorana ibikoresho bya reserve ku buryo habaye ikibazo bagomba kubisimbuza byihuse. Niba hari n'umugizi wa nabi wabitwitse agira ngo aburizemo amatora cyangwa se haboneke impamvu yatuma asubikwa ibyo ngibyo ntabwo bishoboka. Bagomba kubisimbuza kandi aho ngaho naho amatora azaba. Ikibazo wenda ni impamvu umuntu yakwibaza ku kiba cyishe inyuma y'ibi ntabwo binari ubwa mbere bibaye. Mu ijoro ryo ku wa gatanu itariki 28 hari mu kwezi kwa 7 indi nkongi nk'iyi ngiyi yibasiye ububiko bw'ubunyamabanga bukuru bwa Seni mu ntara buherereye mu kigo cya Société Nationale de Chemin de Fer
muntara akivu ya majepfo cyo giye naho bivuga ko imashini zitora 963 mu 1992 zahiye zigakongo kandi cyo giye nabwo matora yarabaye nkuko nabivugaga ntago hano nejo wowe nejo muraya nanone yes mu kwezi kwa 7 niho byabaye ntago nari numvise neza none ukareba ukibaza utse habari abantu wenda bashaka kuburizamo amatora babicishije mu kwangiza ibikoresho cyangwa hari ikindi aho ngaho bibaye ngombwa banakoresha n'amalisti cyangwa se kwa kundi dutera igikumwe ku ifoto yo dushaka gutora niba imashini zari nkeya bashobora gukoresha ubwo buryo bundi bwa kabiri bwo kuba batora ku malisti nkuko tujya tubikora hano mu Rwanda ngira ngo hano mu Rwanda twe ntituragira amahirwe yo gutorera kuri izo mashini ariko ngira ngo uko imyaka iza hari igihe natwe bizatugeraho ibyo rero ntabwo byaburiza amatora niba hari n'abantu babyihisha inyuma iryo perereza rya mbere ntabwo batugaragarije icyo ryatanze ariko se ni urumva yuko isaba yuko hakorwa iperereza kugira ngo barebe nyirabayazana w'ibyo bintu gusa amatora yazaba cyane ko hasigaye n'iminsi mike iminsi 19 ni iminsi mike cyane rwose uzayobora icyo gihugu ubu ngubu Imana yatangiye kumutunga inkoni yatangiye kumutunga inkoni reka turebe noneho ababikurikiranira hafi cyangwa se abakurikiranira bino bikorwa byo kwiyamamaza hafi bo icyo babona muri sondaje zabo nk'iyi komisiyo yitwa ngo komisiyo nyafurika ishinzwe kugenzura ibikorwa by'amatora iyo bise CAS cyangwa se CES ishobora kubikora muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ariko yashyize ahagaragara sondaje yayo igendera ku bintu bigiye bitandukanye harimo ubushobozi bwo gukusanya abitabiri ibikorwa byayo byo kwiyamamaza ubwo ndavuga ku bakandida ubushobozi bw'ibikoresho mu bijyanye n'ibikorwa byo kwiyamamaza ndetse abagiye bahura n'ibikorwa by'ihohoterwa cyangwa se abayoboke babo bagahohoterwa mu gihe cyo kwiyamamaza ndetse turebe n'abakekwaho ruswa mu bakandida duhere rero kuri iki ngiki cy'ubushobozi bwo kumobiliza abaturage ino komisiyo isanga uwo bita Fayulu Madidi afite amajwi 32 ku ijana Katumbi Chapwe Moise afite 78 ku ijana Mukwege Mukengere afite 21 ku ijana Mutamba afite 7 ku ijana mu gihe Tshisekedi mu bakandida 8 afite amajwi 49 ku ijana hanyuma mu bijyanye n'ubushobozi bw'ibikoresho mu bijyanye no kwiyamamaza Katumbi Nsanze arusha perezida afite 78 ku ijana bisobanuye ngo nyine hano ni ku rwego rwa mobilisation bivuze ngo aho yagiye kwiyamamariza abaturage baba bakubise niyo nka bose baje kureba ashobora kuba amaze no kujya ahantu henshi kurusha perezida kubera afite ubushobozi nyine nabwo tuhita tugarukaho kuko ahita aza n'ubundi ku mwanya wa mbere n'amajwi cyangwa amanota 84 ku ijana mu bijyanye n'ubushobozi bw'ibikoresho mu bijyanye no kwiyamamaza harya hariya biyamamaza buri munsi buri munsi perezida ubu ntaheruka mu biro naheruka ndetse n'inama zimwe na zimwe mpuzamahanga yagomba kwitabira arimo aragenda azisobika akajya kwiyamamaza ibyo nibyo ku bijyanye rero n'ibintu n'ubushobozi bw'ibikoresho Katumbaza ku mwanya wa mbere n'amajwi 84 agakurikirwa na Tshisekedi 65 nayo birumvikana ni perezida afite ubushobozi Fayulu akaza ku mwanya wa gatatu na 45 ku ijana abandi bagakurikiraho hanyuma abo ibikorwa byabo byo kwiyamamaza byagiye bibamo imvururu cyangwa se rimwe na rimwe abantu bakabigwamo Martin Fayulu afite 2 ku ijana ni gake rwose ngo abayoboke be bahura n'ibibazo cyangwa se ngo ahohoterwe naho Moise Katumbi ni 92 ku ijana aho bivugwa ko ibikorwa bye hagiye hagaragaramo abantu biciwemo mwejo ubundi muri Kindu abakomeretse aho twaho bivugwa ko indege ze zagiye zibuzwa kugwa muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo hakagaragazwa abafatanyabikorwa bari muri gereza barimo nka Salomo Kalonda ndetse n'abishwe barimo uriya Okende uherutse kwicirwa Kinshasa kongeraho noneho kwibaza ku nkomoko z'umugore we nyine bita umunyamahanga ni umurundikazi
hanyuma mu kwegewe avugwaho hari ngo mitingi yigeze kubuzwa gukorera ibukavu mbere yuko iza guhabwa uburenganzira nyuma y'iminsi mike uyu bita Mutamba Tungunga we afite 70% hagiye hatanzwe ikirego nyuma yuko ngo print suite à la réquisition par d'autres candidats de licenciés des aéronefs disponibles au pays hano nyine ngo abandi bakandida bari bigaruriye kimwe mu bibuga by'indege byakoreshwaga by'ingenzi mu gihugu hanyuma bituma kampanye yo kwigikorwa cyo kwiyamamaza cy'igihungabana ndetse ageze inongo arahahera ahamara igihe kinini nyine kubera icyo kibazo cy'indege Muzito Mufumu wengo ni victime de critique si remedia yakunze kunengwa kunenga ibitangazamakuru naryo nyine rikamwibasira ndetse akavugwaho kuba rwose ngo afite ukuntu akorana n'ubutegetsi buriho bwa Tshisekedi ariko akigira nk'umuntu uri muri opposition hanyuma indi ngingo wenda twagarukaho ngo ibikorwa byo kwiyamamaza kwa perezida ho nta victime zirimo kwa Tshisekedi victime de critique puis l'occupation systématique de la RTNC par rapport aux autres candidats yowe icyashinengwa nuko radio na televiziyo by'igihugu ni nkaho ari we wenyine uri murabikoresha muri iki gihe bakagombye kuba basaranganya nta gusaranganya abakandida bibaho yego ndetse no gukoresha amafaranga aturika mu kigega cya leta mu bikorwa byo kwiyamamaza ngo baramutangiye ya abakekwaho rero za ruswa harimo Martin Fayulu aho ngo abamunenga bashidikanya ku bunyanga mu bugabo yobwe ahantu hamwe na hamwe Katumbi Chapwe avugaho kuba ngo akorera serivisi z'abanyamahanga cyangwa se zo mu burengerazuba mukwege agashinjwa gushaka guteza imbere ubutinganyi muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo Mutamba Tungunga we avugwaho gukoresha amafaranga ahabwa na komisiyo y'igihugu y'amatora umukandida ariko aravugwaho kuba no komisiyo imutera inkunga naho Muzito ngo abanyapolitiki benshi ndetse no ku mbuga nkoranyambaga bamushinja nawe kuba afitanye umubano runaka na perezida Tshisekedi nubwo yita ko ari muri pozisiyo hanyuma Ngarasi Kurusini we ashinjwa ngo de jouer de financement du pouvoir nawe aravugwa kuba aterwa inkunga n'ubutegetsi buriho mu bikorwa byo kwiyamamaza sesanga Hipungu il est soupçonné d'être de connivence avec le candidat Katumbi wagashinjwa kuba afitanye umubano na Katumbi ibi byose ni ibintu bishoboka abantu hari igihe batangira kwiyamamaza batatanye ariko igihe cy'amatora cyaba cyegereje ukumva umwe ati ngewe bantu mwari mundi inyuma ni mujye inyuma ya kanaka aho birumvikana uwo mubare wose ntabwo ku munsi wa nyuma ariko bazajya imbere hariya mu bwihugiko ntabwo ariko bazagaragarayo harimo abazatanga amajwi gusa ikigaragara cyo Katumbi na perezida iyi sondaje niyo bantu iri gushyira imbere cyane uretse ko iyi sondaje tutayigenderaho ngo duhamye ko duhamye uzatsinda kimwe n'ibyo bavugwaho ubundi hari abo byakabaye byimisha amajwi nk'uwo ngo bashinje ubutinganyi nk'uwo ngo bavuga yuko ahabwa amafaranga na seni ibura guha amafaranga perezida ikajya kuyaha utavuga rumwe na perezida ibyo ngibyo nabyo ntabwo mpamya yuko ari byo ibikoresho byo barabifite hariya wa mugani buri wese ni ukugenda n'indege mu gihe hano mu Rwanda twigeze kugira umukandida wagiye kwiyamamaza akajya atega moto bamubonye inshuro ebyiri ava kuri moto umenye byarageze kuri perezida bikagaragara nk'aho ari nko gusebya igihugu nawe bahise bamuha ijipe ndetse akajya hagendamo n'abamukingurira urugi ya byarabaye uwo ndumva ari Philippe Mpayimana yari avuye mu Bufaransa aravuga ati reka njye kwiyamamaza njye kuyobora u Rwanda gusa
ntibyamuhiriye kuko yabonye amajwi ubanza ari rimwe ku ijana. Ariko nyuma yaho bamuhaye akazi muri leta. Ubu ngubu barakora muri leta. Uwo twita Madarajya. Madarajya. Tuve rero ku bijyanye n'amatora, ariko mbere yuko tuyavaho nari nababwiye ko ari komisiyo cyangwa ububiko bwa komisiyo y'igihugu y'amatora. Ariko iyi sinayivuze, twayisoje. Ahubwo reka twigire kuri M23, aho yagize ikitangaza ku mashusho amaze iminsi akwirakwizwa agaragaza abantu b'uruhu rwera, bakavuga ko bari mu mirongo cyangwa se mu ndaki za M23, bati M23 isigaye ikoresha abacanshuro b'abazungu. Umuvugizi rero w'uyu mutwe ishami rya gisirikare rizwi nka ARC ni Major Wiringoma, yateye utwatsi iby'aya makuru kuri uyu wa gatatu. Nyine kuva ku wa gatatu nibwo ayo makuru yatangiye gukwirakwizwa. Hanyuma umunyamakuru Micombero usanzwe ukorera mu kwaha kwa leta ya Congo yavuze ko amashusho n'amafoto agaragaramo bari abasirikare yafatiwe muri teritwari ya Masisi. Gusa igenzura bwiza yakoze kuri imwe muri ayo mafoto ryerekana ko ahubwo yafatiwe muri Ukraine akomeje kubera intambara y'ingabo z'icyo gihugu n'Uburusiya. Wiringoma rero abinyujije kuri Twitter ni kuri uyu wa gatanu avuga ko uriya mutwe waba waritabaje kuri aya makuru nyine yuko baba baritabaje abacanshuro b'abazungu ari ibihuha. Aravuga ati bitandukanye n'ibikomeje gukwirakwizwa kuri murandasi ARC/M23 nta ngabo z'amahanga cyangwa abacanshuro iri kwifashisha. Yakomeje rero avuga ko ibyo kuvuga ko M23 yiyambaje abacanshuro ari amakabyankuru yavuzwe na leta ya Congo mu rwego rwo guhuza abantu no guhisha intege ndetse n'ubushobozi buke bwayo busanzwe buzwi na buri wese. Aho se wa mugana ahantu tuhibaze ahubwo M23 abo bacanshuro ikoresha ikanabakubita kukibo leta ya Congo kuki itajya gushaka abacanshuro b'inararibonye nk'abo. Iyo yaba ari inkuru nshya byibura umusonga wo kuvuga ko ari u Rwanda ukaba ugabanutse. Nibahugire ku bacanshuro n'ubwo wenda M23 nta nabi ifite ngo aba ari ubwa mbere tubyumvise. Uwo munyamakuru ayo mafoto byibura iyo anayerekana uretse kwa mugani bwiza yacukumbuye ikamumenyaho amashusho yavuye. Ariko noneho Congo FRDC ndetse na perezida kwa guhora barira ngo u Rwanda wumvise ko hari abakandida babwiye perezida bati nta kuntu perezida yakabaye arizwa n'agahugu gatoya nk'akariya kitwa u Rwanda. Nibabe bahugiye kuri ibyo rero ko hari abacanshuro bavuga yuko bakubitwa n'abacanshuro wenda umugogoro cyangwa se umusonga wo kuvuga ko ari u Rwanda bibe bigabanutse. Ariko noneho twagiye tubona n'abanyamakuru benshi bagiye bajyayo ndetse na Bwiza yagezeyo simpamya yuko hari abacanshuro hari umuzungu babonye mu gihe igoma ku ruhande rwa leta bo bahari babandi bavuze bati twebwe kujya kurwanira iyo ngiyo mu mashyamba ntabyo dukeneye, iyo M23 tuzayitegereza hano mu mujyi. Ubwo rero Congo ibyayo ni nk'ibya wa mwana murizi udakurwa urutozi, ubwo bivuye ku Rwanda bikaba bigiye kubacanshuro byibura niyo baba bakomereje aho ngaho. Uretse ko kuba umuvugizi yabashije kubivuguruza nabyo ni ngombwa. Ubushize numvise na byari bya Sadek Namibia yatangaje yuko iyo itakije. Yego. Narabyumvise ndavuga ntawe n'Imanizo. Kuko Namibia burya ni kimwe mu bihugu birwana cyane. Kandi ubundi nari navuze ko Sadek niramuka ije ikaza gufasha FRDC kandi FRDC iri kumwe na FDLR abajenosideri banakomeje gukora jenoside hariya muri Congo. Urumva yuko Sadek izaba ifatanyije n'abajenosideri, niho navuga ngo icyo gihe u Rwanda narwo rube rwitegura kugira icyo rwakora. Noneho rero numvise yuko Namibia itakije, nzi n'imirwanire yayo. Namibia burya ni kimwe mu bihugu byatuzengereje hariya muri Congo. Namibia bagiraga indege za MiG na za Antonov ni indege irwana nijoro. Ubushize nari navuze ngo tuzabaza bariyo, bamwe tujya tuvuga n'abariyo batubwire n'ibyo ndege yitagiza.
kuko yo ni indege isigijwe niba uyumviye hano ubwo tayari yo yageze ubugesera yaguciyeho yaguciyeho noneho icyo gihe ikikubwira yuko kugezeho nuko yohereza uruntu rw'urubombe rungana na haya meza rukamanuka ruvuza ubuhuha bumanuka bumeze nk'urugunguru rupakiyemo ibintu byinshi cyane nicyo kibikubwira yuko kugezeho iyo yumvira nk'imuhanga ubwo ibikuriho Namibia rero ikagira n'imitego bazi gutega cyane ku ataka defense yabo biba ari ikibazo ku buryo aba yibereye hano mu ndake ariko imigozi igenda ikagera epfiriya babona muhageze bagakomanya kuri battery ukaje kubona ukabona abantu bose bari mu bicu numvise rero yuko nabimbita kije ndavuga nti manezo ubwo umusongura bwanutse hanyuma ikindi gihugu se kiri muri SADC utinya ni iki Angola Zimbabwe ibyo bihugu bitatu Malawi oya Malawi ntago twahuye nayo hanyuma Namibia ukuntu numvishe uriya mu president wayo abisobanura impamvu atazohereza abasirikare uba wumva atari kuvuga rumwe n'imyitwarire ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kuko yaravuze ati ati uyu munsi Kongo yari yatandukanye n'abafatanya bikorwa ba EAC ati none SADC igiye kwinjira iravuga ati ngiyewe aravuga ati twebwe ntabwo tuzirwa twereza abasirikare ahubwo tuzohereza inkunga y'amafaranga aho kohereza abasirikare nimo kuvuga ati se umugabo ayumvikanye na EAC ingabo barazimuhaye ntihateye kabiri arimo arazirukana none ngo natwe ngo tuze aranazirashe ati natwe nitumara kabiri nitutagira ibyo twumvikanaho natwe twirukane ati cyakoze nimukirira amafaranga tuzaba ariko nta ngabo zacu zizongera kuza hariya ubwo n'abandi bazagende babishingukamo gahoro gahoro bishingutse Angola yo si impamya ko izohereza ingabo muri uriya mutwe ahubwo igihugu cya South Africa nicyo kibishyushye mu cyane nicyo kibishaka niba bazane nimba rero izohereza abayo gusa simbizi tuzaba tureba ya reka rero mbere yuko dusoza turebe ni inkuru yanditswe n'ikinyamakuru African Intelligence nago tuyifite uko yakabaye gusa haravugwamo uruzinduko rutari kuvugwaho rumwe rwa ambasaderi w'Ububiligi muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo aho bivugwa ko yagiye gusura umugabo Joseph Kabila wahoze ayobora Repubulika ya Demokarasi ya Kongo umugabo twari tuzi ko nawe tuzabona kandidatire muri ano matora ariko ntituzi ukuntu byagenze gusa harimo umukandida wo mu ihuriro rye ubwo nyine niwe azajya inyuma ubwo rero urwo ruzinduko rwa ambasaderi w'Ububiligi muri kiriya gihugu abantu bagiye barwibazaho baravuga ati se ambasaderi w'Ububiligi agiye kwa Joseph Kabila ati muri bino bihe ati buri yajyanywe n'iki ati ndumva ariko nta kibazo kirimo amaze kujya gusura umuntu wahoze ari perezida bifitaniye ubucuti ndumva nta kibazo kirimo icyaba kibi byaterwa n'ibyo bavuganye ndumva ambasaderi kujya gusura wari perezida atari ikibazo n'ababyibazaho rwose ndumva nta ndumva atari ngombwa ntabwo ari ngombwa ya hanyuma no Africa Intelligence yo yavuze ngo ni la discrete rencontre de l'ambassadrice belge avec Joseph Kabila no guhura bwihishwa sene no mugore ngo no guhura rwihishwa kwa ambassadrice w'Ububiligi na Joseph Kabila hano kino cy'amakuru cyavuze ko ngo mu rugendo rwe rwa mbere rw'akazi mu mpera z'ugushyingo ubwo wasanga hari ejo cyangwa ejo bundi hashize ati mu rugendo rwe rwa mbere rw'akazi muri interiri cyangwa se mu cyaro atari Kinshasa ambasaderi w'Ububiligi muri Congo Rosanne de Bildaring ati yagiye i Lubumbashi ati uyu ni umudiplomate rero yaboneyeho mu murwa mukuru nyine waho Katanga ariyo Lubumbashi kugirana ibiganiro n'uwahoze ari perezida Joseph Kabila babonanira muri ferime cyangwa se mu gikuyu cyangwa ifamu ye
uno mudamu rero nguri muri kana ukazi guhera mu kwezi kwa munani yahoze ari directrice cyangwa se umuyobozi wa kabine uwahoze ari ministre w'ubanyi n'amahanga Didier Reynders hanyuma ngo plutôt que la demi-heure convenue les discussions avec l'ex-chef de l'état ont duré plus de deux heures ati mu gihe kubonana kwabo kwari guteganyijwe ko kutarenza igice cy'isaha ati ibiganiro byabo byaragiye bimara amasaha abiri hanyuma aravuga ati hari umwanya rero kuri Joseph Kabila kugira icyo avuga ku wamusimbuye ari we Tshisekedi ngo yita ko ari umudiktateri ngo Joseph Kabila kandi a également fait montrer de ses inquiétudes si le processus électoral sera lui chaotique en vue des scrutins présidentiels et législatifs prévus au 20 décembre prochain nyine ngo akaba yarerekanye n'impungenge ze ku bijyanye n'amatora we yita ko ibirimo biraba muri bino bihe ari kawo akurikije nyine n'igihe amatora asigaje ngo abe ngo l'ex chef de l'état a enchaîné cette année des rencontres avec des diplomates occidentaux à l'image de l'américaine Russie Tamir et du néerlandais Jock Opewar hano rero bakavuga Africa Intelligence kavuga ko Joseph Kabila muri uyu mwaka usibye no mu ambasaderi w'Ububiligi yabonanye n'abandi bantu barimo umunyamerika kazi Rusi Tamirin ndetse n'umuhorandi Jock Opewar ya ubwo rero Kabila nimba arimo aranegosia n'abo banyaburayi ukuntu yazagaruka kuri uriya mwanya ntabwo tubizi gusa ikigaragara cyo nuko ari kubanana n'abantu batari abantu baciriritse mu rwego rwa diplomasi uko biri kose ambasaderi abafite amabwiriza y'igihugu cyagenderaho kuba yagiyeyo buriya hari impamvu ariko nge ndumva ari ibintu bisanzwe kuba ambasaderi yajya kwa perezida wacyuye igihe ibyo ni ibintu bisanzwe nta n'icyo bitwaye no kuri diplomasi y'igihugu cyo n'icyo bamwohereje gukoreramo oya biragitwaye wivuga gutyo ahubwo ambasaderi w'u Burusiya we yazanywe n'iki muri Congo eha ambasaderi w'u Burusiya avuga uti yazanywe n'ikigoma kivuye amajyaruguru kuko asanzwe n'ubundi akorera muri Congo uyu mugabo rero bita Alexei Sentibov ngo yayejeje ngo mu izina ry'igihugu cye gushyigikira no gufatanya na guverinoma ya Congo mu kibazo cy'umutekano ukomeje kuba ndanze mu burasirazuba bw'igihugu ya ibirayo akaba yabitangaje nyuma yo kugirana ibiganiro na guverineri wa Kivu y'Amajyaruguru kuri uyu wa kane ushize igoma ambasaderi rero ngo yasuye uno muyobozi wa Kivu y'Amajyaruguru ni umuyobozi w'agateganyo Major General bitacira imwami kugira ngo baganire ku bibazo by'umutekano mu ntara yobora ndetse uno mugabo akayasobanuye uno mu Rusiya no mu diplomate wo mu Rusiya akavuze ko igihugu cye cyiteguye kandi kiri tayari gufatanya na Repubulika ya Demokarasi ya Congo wowe ari mu kazi yego wowe ni akazi ati yavuze ati twebwe dushishikajwe n'umutekano mu burasirazuba bw'igihugu ati kandi iyo nicyo kintu cyari ingenzi nashyize imbere muri runo ruzinduko rwanjye igoma ati Burusiya bwahoze kandi buzakomeza gushyigikira kubashyigikira kubera ko iteka turi tuzahora ku ruhande rwanyu ati nkuko mubizi ati byo nabwiye nyakubahwa cyangwa ego nyakubahwa no guverineri wa gisirikare mu kiganiro twagiranye nuko twiteguye gufatanya na guverinoma ya Congo bari mu kazi n'ibisanzwe hanyuma yakomeje rero abwira nyuma nyine y'icyo kiganiro avuga ukuntu ngo iteka ngo abafatanyabikorwa babo b'u Burusiya ati iteka dukunze kubwira abafatanyabikorwa bacu ati mu kanama k'umutekano ko mbere y'ibiganiro cyangwa gufata icyemezo icyo ari cyo cyose
tugomba kubanza kumva uruhande rwa Kongo. Nta kindi yarenzaho. Ati kuko ati ibingibi ni ingenzi cyane kubera ko Kongo ubwayo ariyo ishobora gusobanura ibyikeneye ndetse n'uburenganzira bw'ubusugire bw'igihugu cyabo, uko babona amabwiriza ndetse n'uko ikibazo giteye mu burasirazuba. Bati rero iteka dukwiye kubanza kumva impungenge za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Abaguverineri b'abasirikare nari mbitezeho kugira icyo bakora ngo ibibazo biri mu ntara boherejwemo bikemuka, ariko nasanze ntacyo bamaze. Icyo ngicyo rwose n'abadepite bo muri zino ntara ziyobowe gutya bagiye babigaragaza. Gusa mu bushize ubwo barenoveraga manda yabo yino harya bayita nguki leta de siege, abaguverineri benshi bo muri Kivu y'Amajyaruguru bari bayamaganye ari benshi, ariko ntibyabujije leta kuyongerera igihe. Kandi burya perezida iyo ashyizeho abaguverineri nk'abo ngabo abagira ngo bagende bafatanye n'abayobora ingabo bahari kuba bagira ibibazo bakemura. Aba rero ubona ko ntacyo bahinduyeho, intambara ikomeje kuba. Ahubwo intara abayobora zirimo akaduruvayo, zirimo rwaserera y'imitwe ya gisirikare. Ubushize nakubwiraga ko buriya na M23 ishatse gufata Goma byayorohera kubera akaduruvayo k'imitwe ihari. Hari FRDC, hari FDLR, hari za Mai Mai, hari Wazalendo, hari ababacanshuro. Iyo rero urwana n'abantu nk'abo ngabo badafite organization kubatsinda birakorohera. Abariya rero generali baje muri ziriya ntara basa naho ntacyo bakoze, ariko nibibereho nibirire ntako nibyagenda. Wabonye se bano bantu Guillaume Njike yashyize ku karubanda ngo naba nubo muri M23 bitandukanyije nayo? Ntibadizata. Ibyo ntibyabura. Kwitandukanya nayo burakikare kwita abandi. Ubuse ntiri gutraininga, ntifite za ibigo bya training hariya. Uzambariza abajyayo batubwire byibura niba barageze ku bigo bya training. Niba hadi zatinze batatu, ibyo ni ibisanzwe. Ibyo ni ibisanzwe, ntabwo ari igitangaza. Kimwe nuko ashobora no kuberekana ari nabo yambitse iyo myenda akabaha n'imbunda kugira ngo cyane. Ndumva ayo makuru dufite uyu munsi mu kiganiro Ruvugiro. Ndakeka ko nta ngingo n'imwe twari twasezeranyije kugarukaho twaba twibagiwe. Nizo zose. Kare dukomeze dusabe abakunzi ba Bwiza TV gukomeza gukurikira ibiganiro tubagezaho umunsi ku wundi. Twongeye twibutse abatarakora subscribe gukanda ahabugenewe, ndetse bakomeze bakande no kuri ya nzogera ituma ikiganiro cyari cyo cyose kigeze kuri Bwiza TV bahita babona notification ibagaragariza ko ikiganiro kigeze online, hanyuma bakurikire. Ubwo ni nako bakomeza gukora share ku biganiro byacu kugira ngo n'abataramenya Bwiza TV bayimenye, kandi nabo bakore subscribe twongere umubare w'abadukurikira cyangwa se umuryango wa Bwiza TV na bwiza.com muri rusange. Sinabura rero nanone kwibutsa ya nkunga turimo turasaba, tumaze iminsi dusaba ngo mudutere nka Bwiza TV kugira ngo twongere ibiganiro, twongere twagure imikorere haba mu bikoresho ndetse no kugera kure ku makuru muba mwifuza ko twababera ba mbere kuyabagezaho. Ikiganiro cy'uyu munsi w'umwe mwe kumwe nanjye Denis Ngiyumva na Rutagengwa Viateur. Bye, murakoze cyane.